ajya guca imituma imitumba umunane mu rutoki imitumba ine bayisasa hasi hanoho bakurura mu kiboko kwanjye kumwe gutya umwe aguhagararaho ukundira gukurundi nawe aguhagararaho urono bakuru ryose ryanjye gutya bariyamikaho hejuru ya mitumba barirambikaho amagondo bayakura gutya nabwo bashyahuriye hejuru ya mitumba gutya hanoho abandi bana bashyira imitumba ine yindi hejuru yanjye banyicaraho no kuvuga kwanjye mvuga nyine turi mu ntago mvuga neza ariko byari byarakomeye cyane byari bikomeye hanoho banyica ko yabituma nyine hajya bagati goroka mu izina rya Yesu umugogo n'umugize cyo turitse ngo pa numva turitse amaraso yinjira mu mitsi ndarira ndasakuza ndapfenda famanti humana ngo tukwanga gororoka mana we ndarira ndasakuza hanoho aho bandi kuri ngo bangoroye umugongo urongera agaruka wa usubirayo mu maguru Jusine sora maguru yanjye mama mana yanjye mwongere mu mugorore bongere banyicara aho banje bagorora urutirigwa ngo rongere rusubira mu maguru na izo sijyanye sa maguru mama ati mwana no kujya kwa muganga muganga rongere aragorora muganga aragorora abanye bagiye baryane butare baragorora banjye mu bita bikomeye baragorora avuga ati mva umwana kujya zagororoke ongera senze imana kugeza ku rwego ubu ngubwo amatama bwaje ku kwanama warahagarara gutya ikambwira ngo ntacyo nzakugira neza ubu nangiye kujyaho madamu ngize gute muboneye na warabizi nta biro nagiraga ntago nafite amaso amazimu nirukaga mu masengesho uri munsi nsenga ariko singa ngo bahora basenga ahubwo Imana ishatse iguhereza ibyayo ariko rero ntawe yabiha atagize gute atabishakishije umwete gusenga ni ikintu gikomeye ariko niriza ubusa igihe urya cyane rero nta kwiza ubusa ufite ntabwo Imana yabayuze muri wowe njye nasenze Imana iza ubusa najya akazi akajyara nkararayo nabarwa gasore abasore umuhungu wandeze n'abahungu barahari inshuti yanjye tukararayo tukara dusenga Imana tukinjira mu buvumo tukajya mu mazi azabyumba tukajya hariya aho bita za samatari n'ahandi hose tukinjira mu bitare Imana ikavuga ngo nzabagirira neza ubundi nageze ubwo ngera ku muntu neza wabuzeho umwuka nkavuga nti Imana nkorere guhumuka akavuga ati umwuka uragaruka noneho rero umunsi umwe ikintu cyantangaje ni uko wa mugabo wambwiye noneho ngo ubungubu noneho niyo nakugendera warakize akiri iryo jambo bwakiye nigenza ndagenda ku muhanda navuga ati mu izina rya Yesu wa muhanuzi ko akize we yarakize bari barandoze ibintu bituma mbese ntazinguka narazingamye ntarya ntanawe ntabwo biba birya nk'inze mu nda yanjye mu mugongo wose bimfasha no mu maguru yanjye byose byaramfashe ariko Imana iza kungobotora ndakira kuko urashyize rebo waze mva aho ngaho mba muzima ahubwo nyine ryasanga nyine ho niciye kandi kanyongorera kandi ijwi ryambwiye ati uwo muntu uguciyeho arwaye sida kigira umbwiye ko arwaye sida njyewe n'ijwi ryambwiye ngo uyu mugabo arwaye sida ndetse arwaye sida agenda nijya yamuteye amubwira ntihagara nkubwire ati se mwana nyukanye mpano wahera hagara nkubwire ikintu numvishe ijwi ryambwiye ngo urwaye sida agahita ambwira wa mwana nose uri umuhanuzi ati wowe bivuge gakeya ndayirwaye none se uri umuhanuzi ni hoya none se kubimbwiye wibwiwe ni iki none se uri umupfumu ni hoya nyine ndayirwaye ariko ntuzagire ngo ntibibwira ahubwo unsengeresha ni ukuri pera umuhanuzi pe nubwo utabyemera unsengere nti kandi sinzi ibyo gusenga noneho ijwi ritabimbwira ngo ririmo indirimbo z'isi we imana noneho numva ijwi rirambwiye ngo ririmo indirimbo y'isi kumva shatani iri kumvangira kugira ngo nyikorere numva indirimbo nanone iraje y'isi nanayisohoye iri videwo sijya ko nyine nazivuyemo da izi isa zivuyemo warazisohoye cyane nasa ntangira hiya niko twatangiye abanyabute bari baturamye abakunda umurimo turimo guhinga abandi natwe turi ku mashuri itegereza bubatse amazu bose ya naratwitse harashya ariko imana yarantabaye cyane bivamo rirambwira ati woshyere kubona nk'abayidamani nk'abantu nyine bababunga nk'abareke senderi ukahatwi kahagashya iwanyu hakakibukwa nk'abantu Imana simana ni zavuga ibimana ngo kumve ati gende ukore imvumo ni mamana iyo ndirimbo ngera ye yarahitinze cyane yarahitinze yaratwikaga cyane iyo ndirimbo niko twatangiye
Hitegereza bubatse amazu bose, bubatse amataje, bubatse kiramujyanye, ntawanga ibyiza arabivura, iyo nitara, ariko gerageza, ku mana ya, Imana yarantabaye cyane, yankuye hanze aha, Imana igira neza. None ubu ndi muri Yesu, ndi muri gospel y'Imana, ndavuga iby'Imana, ndahumuriza wowe wumva ko utakora ari Imana, Imana yakuzana, yaguha imbaraga, Imana yagukiza iri joro, Imana yagukura mu buribwe kuribwa nabwo, Imana yagukiza ibitero byaguteye, ugahabwa imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Nuko ubwo rero Kigali natangiye, ndahabaye, nabaye mu ishyamba ryamo Kigali imyaka itatu, ariho nirarira. Nabaye mu ishyamba ryamo Kigali hari abantu ngo utabare ronzerera. Ndetse icyo gihe wari waravuye mu kazi ko mu rugo? Bose babona ko nyine ngiye ufite talent yo gutraininga nyine nyine kugerageza nyine impano yanjye. Ati umwana ntabwo tuzamushobora. Umwana udusiga nijoro saa mashya saa mbere akajya muri studio gukora indirimbo. Ati mwirukana tuvire aho ngaho. Yabaye ikirara byarangiye. Banyirukanye ubwo nyine. Ubwo nagiye nkora indirimbo ariko amafaranga atashirana barayandya. Nyine ntajya hanze nyamara aho kuba nkajya ndara hanze muri uhurura. Noneho nsa gukizwa ukizwa kwanjye rero kwaje gute. Nageze ngo cyane ndahagarara numva ndiyumviriye nzajya wacu gute nzagera gute ariko ngo abantu basenga babona Imana nkanye mu butayu njye gusenga njye mu butayu njye gusenga ngeze mu nacira inturusu nziza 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 nankubita nkorera wari warapfuye nawe ukwiye mu rupfu nawe ukwiye mu mva wari waranutse nawe wasanga nawe ari umupfumu nawe imuntu ko atanzi abikora icyo kubona napfuye Imana yandokoye yanzuye mwegera washare muri ni imiteto naje gusanga Imana ahangaha gusaka Imana ahangaha nyo nisenya n'Imana ariko wimvangirirwaho Imana se napfa ko icyo yambwiye ngo ko warapfuye yabwiwe n'iki ko warugwaye yabwiwe n'iki ko wapfuye kazuka yabwiwe n'iki arahagandika numva ibintu byari byo da arangira tuzankorere nduwiteka wowe uri uwiteka ariko namabajije wowe uri uwiteka ati n'Imana imvugiyemo naha naya namatiko yanyu reka nigendere nuko ubwo rero nagiye njya hepfo y'urutare wari ruhari nupfukamaho urutare wari ruhari nupfukamaho ndavuga nti mwami mana nimba ari Imana kukivugana n'aba bantu njye wanyujuje umwuka wera ngo n'uwiteka ngo ndango ndumva abantu bavugana nawe yigira cyarega ngo meni none umvuga nyine yaje avuga inimenye nyine z'Imana ngo meni tekeri ngo farisine ngo meni ibyo se nicyo yavugaga nshaka nimukaba nibakavanga nimara kwivuga ngo uravuze njye mvugiramo umwe mwuka nizo ndimanye zivuga ngiye kumva numva umuyaga w'ikusi ni kasi niburengera niburasira bwagi uraje mbona umuyaga simbizi cyangwa umukara simbizi numva biramfashe biranzamura mu kirere nkubita hasi kuvuga rutare yampaye numva namarasara aravuye nise ndi kubazwa n'iki umuyaga uranzamura nkubita kuvuga rutare bigenze bite noneho mfuna imyanda ariyo kondize ni kubera iki kumbi hari ibintu bije bidasanzwe ntanjya kuvuga indimi le salama alala sikonema tiko saimaye kumbi nafashwe hari imbaga zamfashe nuko ndavuga nawe se niki bimfashira nkabiragiye no maze kugenda ijwi rambira ngo ndubiteke imana navuganaga na uzankorera uzamvugira naha ne yakare karango nkumvagiye ntago nkunze nibwo nagize gucya ndavuga nti ibi bintu reka nze nkwereke reka nigendere ngeze mbere kugira ko sibi navuga nibikira nti zeta kore mai ko tabyose matari byora la last matari nana rwose nagare byo nibi navuga gase ni gifaransa ni cyongereza ko nize ni ishye ni kirimira ni cyapanize te costar aminivo ne nectar abi reka mba umva biri yavanga vanze none umva bimva byo no byakwizana umva nti umva na tele la salaba halasi nema umva nduruziye neza hangana cyangwa byakunda ibi bintu birimo imbaraga z'Imana ntangira gukorera Imana noneho ntangira kumva imbaraga z'Imana ubwo rero noneho ntashobora iratangiye neza donc ngiye gusenya mu byumba ngiye mu matorero ngiye he na hehe ariko nibwo se wagiye wari warakirijwe kada nihaniye mu butayu aho ngaho nagiye nyine bataba banyihanisha yahariye gupinga Imana no kubeshya ko Imana itariyo kandi iriho no kutemera Imana ndabyihanye ati hana no mbese no gukunda amafaranga nti yego byinshi cyane nyine ndihana atambwira tuzakorera Imana Imana izakugeraho gutya izaguha itaje izaguha umugore mwiza izaguha imodoka izaguha kuzura abantu uzaha muri impunyi cyo koza byo byarabonye da hari umuntu wazutse byo yarazutse hari n'impunyi yahumutse ubu birahari nyine byinshi cyane Imana nkoresheje ibyo bitangaza by'Imana yo nkoresheje ndabona ko Imana ibinkoresheje none ubu kandi
live rwose ubu ngubu tuvugana ubu ntabwo navaga imana ivere ngo yabinkoresha guya gushyera mvuga ngo yabiho ariko mu kwizera kwanjye nkeka ko imana ivuze ngo ndabitegetse bikore nabikoreshwa mu rakazi cyangwa se ajya gutagahomoka ariko ntago ari bwazi ubikora uwiteka yashyizeho igihe cyawe akakongezaho birebera birakunda haleluya ubwo natangiye gusenga ntangiye gusenga no kurimira imana ariko natangiye gusenya muri sero wa ho bita kwa Manuel nkaje ndirimo indirimbo z'imana ariko kandi ndi wari wakabatijwe reka da ntabwo sanze nuko bimera kubatizwa reka reka nagakiza nta nyene no kubivangavanga nkavuga nti nkabajya mu rusengero nkuzura umwuka wera ariko nyene simvuga iby'imana ivuze nyene nkumva nyene ifite ubwoba noneho donc rero ko nkasohoka mbwira ati acyaka rimwe nkinywera ungatanya kurara hanze nkubwo nkajya kuririmbira imana nkajya kuvugira imana ko simbye mvuga nyene mvuga nkabara nyene ariko nyene nkajya kurara hanze umunsi umwe renjya kurara muri uhurura hariya munsi ya deperi ya cyahafi nari njyanye muri deperi muri uhurura neza gucya neza ku nkengero zayo gucya neza gutya mu ndani mwo hasi neza imvura igwa sa nyamirambo iriya na za ntuza hana za sakuza amenyo simbizi imvura iragwiragwiragwa ajya nasinzira muri uhurura uko nakaje sikora nyine nakagabye nyine kuri uhurura ne neza imvura irazi iruzura nyine uhurura iruzura amazi araza aranterura nsanga amazi yandengeye numva nyine amazi aranterura yaranjyanye numva nagiye fatanye n'ibyatsi ubwo amazi yanywaye kare sinzi ibyo ndimwo imana birantabaye ndakangutse ntarangiza ntarashoka cyane ngwana n'amazi mvamwo ndabyuka hari nka saa cyenda ndicara ahantu nyine hakurya yaruhurura mvara myenda yose ndayikamura mana yanjye ndara niciye mu gihuru nicuza impamvu ndiho ariko imana yangiriye neza ubu ngubu ndi umugabo meze neza ubwo najyaga njya mu itorero gusenga ntafite mayo yo kwambara ariko mana none imana wampaye mayo nziza imfashe intankwiriye najyaga njya gusenga nafite isengeri najyaga njya gusenga nafite ishati nzima nabaga nambaye ishati yayo niyo wagira ngo mbese ngo bayita ngo kira bayita ruhurura imwe ifite ukuboko kwa metero nk'eshatu rwose ku buryo njya mbese noneho ihita nankwira irenga mbese amaboko yanjye irenga noneho ugasanga nanone imeze nk'ikanzu hasi ugasanga noneho ipantaro nambaye nayo nyikinyeje ikirere ugasanga noneho donke mana yanjye barantabaye inkweto nambaye ni ikinyusi kujyaga njya haranyanya hariya ba kimisagara aho bakorera inkweto nyine bazicururiza ngatora inkweto idasa n'iyindi nkazambara kandi nkajya kubwiriza ku ruhimbi niho hano byiteho bakavuga ati zirasa ariko imana yaduhisha we uzi kubwiriza ufite inkweto idasa n'iyindi bakavuga ko zisa uzi kubwiriza waba uraye akavuga ngo yari nubaga ndimo nkavuga nti haleluya nkaba ndi mu mbaraga z'umwuka ariko se nariye nankweza umunsi umwe njya kubwiriza ahantu batwakiriza amazi ariya turuwase mbere nyine yari turuwase ntangije ubwo sinayanywa ngiye gutaha nyine niba duhanga dutahane kandi hari hakomeye hari muri ADPR mu cyumba cyawe se uko zimavuze ubwo se bagutumiraga mu buhe buryo bavuga ati hari umwana uri hano mu Kimisagara atuhanura urebayo kandi pe avuga ibintu biri ku murongo ati ntabwo yambara neza ariko ari mfite imana ati muzamutumira azaza ahangaha kashyira imbere ngahanura ni ukubwo rero umunsi umwe icyo gihe nabwo nahanuye ipantaro iragwa mu materaniro narahanuye na donc the first bwa mbere nagiye ahantu ntanafite amayo yo kwambara umugabo araza afata ibintu by'ibyenda atoranya nashyira mu mufuka gutya ashyiramo mbona afite urumuri runini cyane nka metero eshatu ararufatana na gabona nakavuga nti mana yanjye najya mu nzu ndagenda rutore ngende ndumese ndiwambare ninzara no kubakuba ndagenda ngenda nkimba muri uhurura ndayimesa njya muri uhurura ndayimesa neza ndayanika ndayambara nyambaye nyishyizemo mbona afite nka metero eshatu ninkwira rwose nyikuba rimwe kabiri gatatu tanyitebezamo ndane noneho rero njye kuvuga imana hahandi ndabyibuka nambaye ipantaro ifite nyine nakinjije ikirere fite maya nyine nayo nyine nahenye gatatu kose nayitebeje ubwo ndangije ndabyibuka ikintu cyambayeho narahanuye mpanurira uwa mbere wa kabiri mbese nk'umuntu wa cumi na kangahe mugezeho kirekire kiraturika kuko nta hantu kintu n'umuntu cyafataga mu ndani harashonje imayo nayo irahambutse rero ubwo noneho nikubita hasi
ndavuga reka ndamire imyenda ngo nk'umuntu ugize gute utsikiye bataboranye n'ubwambure bwanjye ubwo ni kubita hasi ndiramye yavuga batabone urumuri rwanjye nambaye imana ntabaye rwose no nguye mwaraza ajya mu mwuka ngo ndowiteka imana ati mwana wanjye mvugira ati wicura usinga kandi ngeho njye bende kuvuga ngo mana ntabara mva habangaburiye bananyambitse onda ati mvugira imana ndayivugira se mfite imwuka reka da roho nzimitura mu mari muzima ariko ndi ntago afite igiherekwa ubwo ndwana nabyo ariko imana ntabaye we yamase ndajyanye ngeze ahantu njyamo ku gihuru nyanyanyaje gunyama ndavuga nti amafaranga afishije gusa turubasa hari mu irindazi n'igikoma n'ibishyimbo by'ijana none ndebera bampa amazi aturubasa ndicuza ariko nabarenganyaga menyeye ko ntose abwirije amuha amazi ariko noneho iyo ngubu tuvugana rwose ahantu gusa nzagera ngiye kubwiriza ntibazampa amazi azashakire ka mirinda cyangwa se wenda agafanta amazi rwose ni wanjye arahari nagiye mbona abantu bakomeje kutwereka ko badukurikiye reka n'ubundi tubashimire cyane yego ubuhamya ni burebure cyane ku buryo tugenda noneho wenda mbabarire ngiye kuzajya ngumera nk'ubarije abanyarwanda kugira ngo tuze gukunda Bowazi yaje kubatizwa aba yabatirijwe he kandi ryari hari itorero nigeze kwinjiramo ni umushumba witwa Emmanuel watubatije mu mazi menshi twagiye mu mazi menshi bita muri Yanza ni kera bari bacyotiza nyine hari ikidendezi cy'amazi baratubatiza niho mwakireye mbwira abantu ko ngewe ubundi sinjya ntinda kubatizwa abantu ndabizi neza ko hari iki ubyumva uko byumva njye ubundi kubatizwa mu mazi menshi ni ikimenyetso gusa kigaragaza isi kuhindutse kandi kupfuye ko upfuye ukongera ukazukana na Kristo yego nicyo ubundi bisobanuye ni ikimenyetso biraba ni ikimenyetso uranyumva icyo bita ikimenyetso ni ukuvuga ngo bivuga ngo ushobora no kubatizwa utana ushobora ibyo byose kubikora gusa kandi utabatijwe yego ukajya mu mazi uri mutaraga ukazukana kamere oya ni byiza we cyane ni byiza cyane nanjye nazuko ariko icyo nashaka kuvuga nashaka kugira ngo hari umuntu wakimbaje nanze kugisoma icyo kibazo ariko nagira ngo musobanurire kubatizwa mu mazi ni ikimenyetso cyo ahubwo kubatizwa mu mwuka wera nicyo twese tuba dushaka kuko bikora kuri kamere kubatizwa ku mazi ntibikora kuri kamere ariko kubatizwa mu mwuka bikora kuri kamere y'icyaha yego uranyumvije bowa ndakumvise cyane yego hanyuma Bowazi imana yakomeje kugukoresha ibintu bidasanzwe n'ubundi ikwereka ko yaguhamagaye mu rugo baje kumenya ibijyanye n'uko imana yaguhamagaye kugira ngo kuko urumva umukozi wo mu rugo avuyeyo agiye kuba umuhanzi muri muhanzi uririmba indirimbo z'isi uvuye kuririmba indirimbo z'isi ni nayo mpamvu kubera ari na byinshi kubisobanura biba bisa naho wenda no mu gihe tuba dufite biba bigoye indirimbo urazikoze nyuma wakire Kristo nk'umwami n'umukiza none Imana iguhaye inkoni y'uko ugomba gukora ivuga butumwa hirya no hino batangira kutumira Bowazi kugira ngo barebe ibyo Imana igukoresha Bowazi iyo wabonaga Imana igukoresha ukiyibuka mu gihe cyawe cyashize wabyakira gute byabaga ari nk'ibintu bitasanzwe ku buzima bwanjye kubera ko abantu banyohereza mesaje ni 0787626624 0787626624 abo nibo bari kunyohereza mesaje izo mesaje muri kumva ndi gusoma muri studio za radio mucyo ziri guturuka kuri iyo nimero 0787626624 nsubiza Bowazi ya yego hari ikibazo warumbajije nabazaga ngo iyo ubonaga Imana igukoresha ibitangaza nk'ibyo ngibyo Bowazi wa wundi
warupfuye kenshi birenze rimwe Boazi wagiye Imana ikurokora Boazi Imana yagiye gukurura muri za ruhura zitandukanye Boazi Imana yagiye ukabona iryo fuhi Imana ikugirira n'uburyo Imana igukoresha wabyakira gute Boazi nabyakiraga nkuko nubundi Imana binsezeranije yaje mbwira ati nzagukoresha n'ibitangaza nzaguha kuyobora nzaguha gukora ibi nzaguha kuvuga ibindi mitavugaga ahite nkavuga nti Imana urakoze ndabyakiriye ariko nyinyine byarancangaga nkungu umugore wanjye arabizi najyaga mvuga cyane sister nyine ari ku Imana yashimwe cyane yabigenje neza yego najyaga ngira ku muntu rwose gutya asa nkaho yahwereye byanarangiye nkamwegera nkavuga nti mu izina rya Yesu akabona gucyara ararambutsa agiye yigenza avuga nti bindi se ni ngiye cyangwa ari yewe no iwanje haje kuza impumyi na warabize gucyara live turasenga ntiyahumuka ukwezi kwa kane Imana kuri gitangaza no ngo bari ari umunyeshuri muri kaminuza agiye kurangiza amashuri Imana kuri cyo gitangaza anyway ari umuntu naze akavuga ati maze imyaka 18 ntabyara dusenge amagana igendo byari akambwira ati ko ratongera urasenga niki narasamye amagana no kubera Imana rero ndanje byambaye kwizera Imana cyane yitankoresha ibyo n'ibitangaza simusima na yakurikiye Imana ariko yarambwiye ati nzagukoresha n'ibitangaza ngiye mperaho banze unyiyireke Imana rero yajya wari ndoka inyemeza umuryango wanje narabwiye nti muziko sigaye nereko ataha atena amagambo yawe tuereko zuri ko ereko nande arona ndababwira nti Imana imbwiye yuko hari ikintu cyabayeho gikomeye cyane ariko ngitera abantu bwobo kujya mu nyine umva ko Imana niko riho bitangaza papa hari ibintu atarazi byamubayeho cyangwa byabaye ariko nyine ngiye Imana yamishuriye papa ntiyarazi kuko papa wanjye ni ikinege nta muntu umwe agira ariko ntago yarazaho umuryango we wenda waba wararengeye njye rero Imana yasanze gutya ndyamye gutya impiyereko irambwira ngo hariya muri ziriya kawa rebo iyo mbona izina ryanditse gutya muri za kawa dore ngo runaka ucya na gutya ni mukuru wa papa wawe ni umuntu wa papa wawe ucya na gutya barahana ndavuga birashoboka se ndavuga papa bite ese mukuru wa yitwaga gutya arabimbwira yari heze ati ntabwo zanaregeranye n'amabuzi ati tuzahana yaguye niko nge Imana giye yahambwiye ati barasaze ariko ndakubwiye ayo magambo ndakubwiye turasaze ndabonga niyo mari Imana niko cyo niko kuntu yambwiye ariko icyamutangaje nuko yasaza kubyenda namugaga ari byo ahita avuga ati Boazi nta gusanzwe ndagutinye ndaramubwiye ati papa Imana yambwiye ngo mbese wacu ugeze ku gisangagira ikibazo nyene hari inka ifite ikibazo ndabonga nti nk'Imana yambwiye ko igiye gupfa ati reka ntiyamarira apfa apayi bari hari imiti rwose banayivuza ntako batageze irinda narakira pe nyuma yaho rero yitika bitarasira rangira ati se ubundi tubwo se wowe uzicasha kuvuga ubwe mu jambo kosanga ari birabaye ntenerega ni imana ndukorera none cya kabiri papa ubu ntago wacu bakora ikintu batambajije ko tugiye gushingira umukobwa Imana iravyemera ntiravyemera ko tugiye gusanga badukora ibi ngibi Imana yavyemera nti hoye mbese icyo mvuze mbasa nk'umukuru muri bo kandi arigiye mwana Imana ampaye agacuye umuryango aho mvuka n'umudugudu waho ntuka banyu bahakubye kuko nta kintu bajya bambaza ngo asanga ndababeshya ariko ntabwo nirata kuvuga ngo buri munsi ngira ukuri ahubwo Imana yo yashatse impuko yo kwicyo ngirira gute mvuga kandi n'abankurikiye benshi barananzi baranzi Boazi nta muntu njya mbeshya Imana yaravuze itavuze hanyuma se Boazi ni ukubana n'Imana cyane cyangwa n'impano Imana yaguhaye ndi mu butayu hari muri mama wa Kigali aho nararaga najyaga ndarapfukamye nsenga ariko bwacya mu gitondo nka saa moya cyangwa saa mbiri ngafata urupapuro nkarwandika amagambo gutya nkasebanga nkavuga ngiye gutunga y'ikiganza n'Imana izankoresha ibitangaza aha ngaha handitseho hidarapure hiyubike nkavuga ni mu izina rya Yesu niba Imana izankoresha ibitangaza warupapuro rero aha ngaha ahiyanditseho niho abariho hidarapura nkabone nkabona ngo ruridarapuye ase nibyo cyane ngari byo none aha ni guhongera rupapuro rwidarapure hazatanditseho none haraje ahubwo ni Imana zankoresha none natangiye kwizera Imana ariko kuba kubona Imana kwanjye narababaye cyane ariko mbabarana n'Imana nanasinaga amasengesho nandi y'ubusa nkarenzaho njye nageze ubwo nkora amasengesho y'iminsi irindwi ntajya ntanywa ndi gusenga gusa
Imana ikaze kambwira ngo mwana wanjye ndaye mu gisambo gutya ndi kumwe nawe nkubere security ikandinda rero ngera senze imana kugeza ku rwego ubu ngubwo amatama bwaje ko kwanama warahagarara gutya ikambwira ngo ntacyo nzakugira neza ubu nange kugibaho madamu ngize gute muboneye na warabizi ntabiro nagiraga ntabwo nafite amaso amazimu nirukaga amasengesho rimunsi senga ariko singana uhora basenga ahubwo imana ishatse yiguhereza ibyayo ariko rero ntawe yabiha atagize gute atabishakishije umwete gusenga ni ikintu gikomeye ariko niriza ubusa igihe urya cyane rero nta kwiza ubusa ufite ntabwo imana yabayuze muri wowe njye nasenze imana iriza ubusa najya kazakanyara nkararayo na barwa gasore gasore umuhungu wandeze n'abahungu barahari inshuti yanjye tukararayo tukaradusenga imana tukinjira mu buvumo tukajya mu mazi azabyumba tukajya hari aho bita za samatari n'ahandi hose tukinjira mu bitare imana ikavuga nzabagirira neza ubundi nageze ubwo ngera ku muntu neza wabuzeho umwuka nkavuga nti imana nkorere guhumuka akavuga ati umwuka uragarutse ariko neza ugira ngo sheri wanjye kunyemera ugira ngo wenda we tuvugishe ukuri amen wenda icyo gice cyo tugiye kuza kukigarukaho cyane ariko reka imana ukorera imana ukorera yego iramutse itagukoresheje ibitangaza ntabwo wayikunda hari ikintu nabwira bankurikiye uri umwana akunda umubyeyi kuko yamuhaye icyo cy'amashakaho cyangwa se bitewe n'uko yamugezeho uburenganzira bw'ikintu runaka ashaka ntabwo imana nayanga kuko itampaye bya bitangaza ariko cyane cyane intera motivasiyo yo kuyikorera kuko iyo mbona imana nkunesha kubera ko hari abantu bashobora gutekereza bakavuga ariko Bowazi impamvu imana nyine akunda imana no kubera ko imukoresha ibitangaza kandi imana itakoze ibitangaza nayo na kibu tuyikunda yakoze uretse kwihora inakora yego ubundi ibyo ukora biruta kuvuga kwayo ibyo ukora biruta cyane yego kuvuga kwayo ivuga gake ariko ikora cyane ikora byinshi birenze uko birenze Bowazi ni kino noneho nk'umuryango mushimira imana ndashima imana kuko yampaye umugore kandi mwiza yego najyaga muri imana ngo mpana uzaho umugore muremure ufite umutima mwiza utuje kujya ntabwo ntuje genda sakuza arabizi nawe nyine ngewe ndumuvuga butumwa usanga mvugira hejuru n'umunitunze ko nusidiye ubundi ngewe usanga mvuga cyane niyo ndi kubwiza rero mu rusengero usanga nasakuje ndi muri hehe ariko aha nitunze ngenda gake ariko ndashima imana ko yampaye umugore utuje ikanyubakira urugo rwiza yankoreye ubukwe bwiza yewe imana nkore ibitangaza bitabarika kandi bose genjyana nkataha mu rugo rw'umugabo Bowazi iyo wibonye ni bihe bitangaza mwabonye bidasanzwe muri iki gihe mwateguraga ubukwe ari nabyo muvuga muti dushingiraho ubuhamya bwacu ibitangaza twabonye ni ukubona udafite imiryango kuri inyuma n'imbere ariko imana ikakuba inyuma n'imbere yego nabonaga ashaka kugira avuga ati dufite ishimwe riri ku mutima we ngaho ritambutse ishimwe mfite nawe ndirya afite yego nta kibazo nakomeza aha ndashima imana kuko yakoresheje abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange bakashyigikira ubukwe bwanjye bwari burimwo abanyarwanda n'abanyarwandakazi bakunda iby'imana yego ndabashimira muri rusange ngashimira n'umushumba wanjye w'itorero unshumbye rya muhima yego yagize uruhare cyane mu kunkwerera niho mwasezeraniye yego niho twasezeraniye ngashimira n'abadiyakoni baho n'abakristo baho baramfashije cyane bamba mbese inyuma n'imbere baramfasha ntacyo batankoreye ubukwe bugenda neza cyane buraryoha Bowazi basuzugura agahinduka umuntu udasanzwe izina rirahinduka bati Bowazi ntasanzwe abona umuntu ukomeye
Yego. Ubure nahise mbana ho nubunda nena mama yuko nahise mba icyamare bikomeye cyane bati atwaye umugore w'umuzungu utari umuzungu za bizungu za neza Imana ishimwe mbese ibintu biraryoha cyane. Ubure wanyu ndatekanye dufite amahoro nta ntambara nta nduru ibintu ni amahoro. Turi mu ijoro ry'ihumure. Yes. Tishimiye ku bwanyu bavandimwe turi kumwe muri studio za Radio Mucyo. Uyu ni umuryango wa Boaz. Twakiriye ishimwe ryanyu. Iri shimwe rero ntabwo twagombaga kuryakira n'ubundi Boaz atatubwira ko cyane cyane avuga ati ibingibi tugezeho by'iri shimwe Satani yabanje kubirwanya ndetse byasaga n'ibidashoboka byasaga n'ibitariho ndetse n'ibyagombaga gushoboka bihera ku burwayi yarwaye Imana iramukiza kugira ngo imusatirize isezerano ibyo bivaho ura no kuza I Kigali ntugira ngo ntibiri mu byatumye iri sezerano byari byoroshye byari bikaze nyine ariko biri mu byatumye n'isezerano risohora yego bivaho ngaho biza n'ubundi muri izo nzira zose turashimira Imana ko yagiye kunyuza mu bihonomanga ariko rya shuri wavugaga utangira ravuga uti Imana itunyuza mu ishuri ariko n'ubundi kugira ngo izatugire abagabo n'abagore bahamye yego ishuri ry'Imana si igihombo nibyo byose wanyuragaho sukwera ko Imana yakwangaga ahubwo yagiraga ngo uzabe umugabo wo kwihamya niyo mpamvu iki kiganiro gifite insanganyamatsiko ivuga ngo Imana ngo ashimwe Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ngo Imana iduhumuriza mu makuba yacu yose ngo kugira ngo natwe tuzabone uko duhumuriza abakiri muri ayo makuba kandi tubahumurishije ihumure twahawe n'Imana ubu mwicaye no muri studio za Radio Mucyo mufite umunezero uvuga muti turashimira Imana ariko ararakantu kato nagiriye amatsiko wendereka nkabaze umuvandimwe ni igiki kiri ku mutima wanyu mushimira Imana ngiye ku ruhande rwanjye yego ndashima Imana ko yankoreye ubukwe kuko nari umuntu utarabitekerezaga ko nakora ubukwe suko ubushobozi bwari bubuze ako ari igihe wowe wireba ubwo ukabona ubukwe rwose butagukwiriye ariko ndashima Imana ko yanyuranyije amaboko igaca inzira zitari ziri igafata abantu bo hirya no hino bakitanga mu bukwe bwanjye bukagenda neza nta kibazo kindi cy'umwihariko ndashima pasiteri wanjye yambaye hafi ndashimira abantu bo ku itorero babaye mu ruhande rwanjye abantu se bagiye barwanya ubukwe bwanyu ubukwe bagiye bavuga ngo harya ngo nta burema butagezwe intorezo y'inyarwanda njye ntabwo mbizi cyane ntabwo abantu barwanya ubukwe byabura babaye benshi cyane bakaguhamagara bakampamagara ariko ngiye kuko nakunda kuvuga amagambo menshi nta nshuti nyinshi ngira zimbwiza umunwa kuko ushobora kumpamagara kuri telefone nakumva uri kumbwira amagambo aterekeye n'ibyo nshaka nta mwihorera wari waramaramaje ni namaramaje mvuga ni ngewe n'uyu ni patana rogi na wundi nshaka n'uyu nguyu yego ariko turashima Imana yabigenje neza intambara ntabwo zabura mu bukwe ariko no gusenga no kwizera Imana bitewe n'icyo wavuganye n'Imana kandi njye nabonye iyo uhagaze ku isezerano Imana yakubwiye mukirinda icyaha n'igisa nacyo Imana ikintu itabakorera ikora uko ishoboye kose kandi njye nabonye nabo kwe babarimo Imana babubi ntabwo pe kuko hari n'abantu bashaka kuza mu bukwe bwawe nubwo batarya ngo banywe bagasenga bagahanura bagataha kandi bagataha bishimye yego Imana yadukore uko bigenda neza Imana mu mugabo w'umuvugabutumwa kuko njye nibyo nifuzaga nabwiye Imana mbwiye Imana ati Imana yanjye ntabwo njye mvuga ubutumwa ngo mbishobore kandi sinanabishobora njye ndaririmba mbabarira umugabo uzajya uvuga ijambo ry'Imana mu gihe abashyitsi baje mu rugo akabasengera bagataha basenda nanjye bansaba ko ndirimba nubwo ntabizi nkaririmba Imana yarabikoze ntacyo nayishinza nokore Boa karame yamana yagukoresheje yamana yagibana nawe yamana yagiye yagukijije indwara yamana ya kurinze kakurindira aha aho weho wa hatashobokaga iyo mana ni nayo yaje kugushyigikira igukura mu ruzerero ikugira umugabo
Yego. Eh? Iguha umugore. Imana nkoreye igitangaza. Yego. Ndayishimira ko yampaye umugore mwiza kandi n'ubu yabitaye byoroshye. Byari birimo fight ariko birangira bibaye byiza. Harimo ababyishimiraga n'abatarabyishimiraga. Nabonaga ko nyine bidashoboka cyangwa ko ntakwiyongo cyangwa zidakwiranye ariko Imana ibaca muri humye ikora igitangaza. Ibaciye muri humye. Ibaca muri humye. Neza cyane. Turabishimira Imana. Hari abantu bagiye baguhamagara batari ko nawe rwose wigereje uriya mukobwa ntagukwiriye. Barambwiye bati reka nturiya mukobwa. Mbona se uzamuha iki? Umwana amenyeye kurya ifiriti akarya umureti akabyukira ku cyayi cyiza ati sha n'ipantaro n'ipantaro yigurira waretse umwana w'abandi ati wari kwikina ahubwo navuganye nayo icyo ni icya mbere kabiri mu byizerwa nizera nizera ko Imana itankoze isoni Imana yaguha umwana kumamashereka ni mu izina rya Yesu Imana ahubwo ni mushya mu biganza byanjye tuzanabaho neza ariko mu kwizera kwanjye byo imbere ni heza yego Imana ikiri ijambo rikuri ku mutima wumva wabwira Imana ni irihe uri wicaye hano muri studio za Radio Mucyo Imana nzayikorera iteka ryose kandi nzayubaha ariko izamfasha byibuza umwuka mfite mpumeka nzajya ari iwayo nyiririmbire mu ndirimbo rwose mfite z'amazamuka kuko numva nzaririmbana cyane n'abamarayika be bayo haleluya mana rwose uzamfashe nzava mu isi amahoro yego ntanduranyije ntanongeye icyo nkora kibi uzi umuntu urira amarira ku bwawe yego akarira ku bwawe ariwo murijije imana izafashe nzava mu isi nta muntu ujije amarira nta n'umpemukiye ahubwo nza mu isi imana ikinyishimira kuko nkiri umuntu ufite ubunyangamugayo hari abantu ngo bagiye bababona kuri YouTube bagiye bandika hano aravuga ati bagize umugisha n'ubundi kubumva kuri Radio Mucyo Imana iba umugisha ikindi cya kabiri ngiye gusoma ubutumwa butandukanye kugira ngo tuze no kugana ku musozo ariko bavandimwe bati turashimira Imana irindwi ni myinshi cyane twabanje kwitonda nta guhoboka yego turagenzura naka kimwe ku kindi yego muragenda hanyuma mufata umwanzuro niyo mpamvu sha bariya abantu bavugaga biriya bigambo byose ntibyagombaga kubakoraho kuko mwari mumaranye igihe mukundanye imyaka irindwi imyaka irindwi ko ari bake bayikundanye ati turabakurikiye mu ijoro ry'umure ati ni uwacu w'ibihe byose Imana iguha umugisha cyane n'umuryango wawe ati uyu ati aje ati mwiriwe izaduhe imbuga zose twamushakiraho turabakunda imbuga zose ni WhatsApp na telefone bisanzwe yego ubu bari bazi ngo mufite ngo YouTube ayo rwose nayo ahubwo icyo tugiye gukora gusa ni uko tugiye gushimira Imana kandi hanyuma Boazi ujye gufata umwanya muto cyane kugira ngo singire abantu bafite ibyifuzo bitandukanye tuze no kwibagirwa na gatoya ko hari abantu bakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza hanyuma nabo tubasengere hanyuma tuhite tugana ku musozo mutange nimero ya telefoni hanyuma dusoze mukozi w'Imana nagukunze cyane nsengere ati Imana urugo rushyashya ati yitwa Imakire wakoze abantu banyoroje message mwihangane ko ntazisomye ni nyinshi ati mubwire umukozi w'Imana ati Imana mu umugisha cyane yamubwira nsengere ati Imana yongere ingarukeho nari naraguye ariko nsubiye mu rufate kurufatira aba bantu bose baze kukohereza message sibyo kuko ni ukuri ntabwo byakunda Yesu nashimwe ati Serafine nanjye mu nsengere ati amati siborurema
ati ndashaka gukizwa abantu bashaka gukizwa imana rwose turaje ati Boazi nitwa ntirenganya ati ndi mfubye Boazi nansengere ati imana mbone tukatumaze kuvuga narashakye kubona inkwano mtimunsi nsengere ndashima imana aho aho yankuye ati Nester Boazi ati namukunze ati mwiriwe neza no kuri nabuze kuna bafatanitwa nahayo naremewe nabaswe no kwikinisha mu nsengere Imana y'amahoro iracyababarira kweze kandi gukomeze kwibaraga yego Boazi isenga Imana hari jambo rivuga ngo hane zindi ntama zikiri inyuma zikeneye kwinjirwa mu nzu ya data cyangwa se mu rusengero ni kare tubivuge gutyo hari abantu benshi numvise bashaka gukizwa mutugiye kwitaho cyane n'abakeneye kubona ubutabazi bw'Imana Imana ibagire neza Mana turagushimiye imbaraga ziyazuye Yesu Kristo ziracyari muri twe kandi ziracyariho n'uyu munsi zazura abantu bari gupfa kubw'imibiri yabo ariko bemeye gusiga iby'isi bakemera kuzuka kubwa Kristo nyemera abantu bafite intambara n'ibibazo byose bare kugura Satani aba bantu basubire mu rusengero bongere gusubizwa n'imbaraga imbere y'abashumba bongere gusubira mu rwuri rw'intama y'Imana Kristo bimenyekane ko hari imbaraga izu imitima yabo cyane cyane ita ku barakeneye gukizwa gukizwa n'ishingiro ry'ubwenge gukizwa n'ishingiro ry'imbaraga rikura mu bubata bw'ibyaha Mana ndaguhamagaye kugira ngo abantu bose badukurikiranye bongere bakire kumva imbaraga y'Imana bakubita bajyana mu nzu y'Imana kuko bagiye mu byaha banga kuvayo bagiye mu nzoga banga kuvayo bagiye mu businzi banga kuvayo bagiye ndetse mu kuraguza ariko nonaha ndategetse nkoreshe ikiganza n'umwuka Imana yampaye bimenyekane ko hari imbaraga z'Imana zibagezeho bagahinduka iri joro bakira ijoro ry'ihumure nibakire gukizwa abatarabatizwa bakire kubatizwa lala sikone maigore stance Bella ko sinema abarwayi bose bakire gukira abafite imvune z'ibyaha nizibare kure zose ndabitegetse mwami wanjye reka utubare ubwoko bwawe mwami wanjye ukiza abantu Mana hari abarwayi indwara zikomeye abarwayi imigongo abarwayi munda abarwayi amaso abarwayi imigongo abarwayi amenyo bavuze dusenge barufosi n'abadonati badonatira barasheri bamanwera Imana ndashimye mwami wanjye kubyumvishe nyemera mwami wanjye uwiteka uyu munsi mwami wanjye ukora igitangaza kuri aba bantu ubakize indwara zose barwaye ndabasengeye muri studio ndi mwami wanjye bakoze ikiganza kibakebura bahereze perime bahereze akazi tanga umutekano tanga amahoro Mana abanyarwanda bose muri rusange ndabasengeye Mana ngo bakire agakiza bakire umugisha bakire imbaraga Mana nyemerera iri joro mwami wanjye wigaragaze korima n'ibitangaza bahereze gukizwa bahereze gukira ndategetse uyu muntu urwaye amaguru reka akire uyu muntu urwaye mu nda reka akire uyu muntu ukeneye urubyaro reka byare muntu ukeneye ubukwe bwiza reka bubone ukeneye kwemerwa niyemerwe wari ugiye gutabwa niyemerwe umuryango wanze reka umwemere ndasenze mu mbaraga z'umwuka wera Mana tabara umuntu wese unkurikiranye izi saha ari uwatawe ari uwabuze icyerekezo reka kibone n'uyu wavuye hanze nawe byacanze musubize imbaraga zawe n'agakiza mu izina rya Yesu ndagushimiye Mana kubikoze tanga abakobwa b'umugisha abasore b'umugisha Mana uracya abafite mwami wanjye ndagushimiye kubikoze agakiza n'imbaraga byawe n'umwuka wera bibomeho kare umugisha wa mwami nubazeho mu izina rya Yesu none n'iteka ryose amen amen dushimiye Imana yabanye natwe turongeye tubisubiyemo ako yadukoresheje iby'imbaraga kuko tubonye iminyago y'abantu batandukanye bakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mwanya wanjye ndi nyubundi nari ndaguha akaririmbo katuririmbira sha ariko nyine
ugari kuzagaruka hanyuma bwa yego nimero yo mu rugo nimero bakohereza abantu benshi ndabashishikariza kohereza message kuruta guhamagara ko nibyo biza gutuma wakongera ugasoma icyo gitekerezo ukamusengera kuruta cyane cyane guhamagara umuntu ashobora kuguhamagara ntumwitabe kubera impamvu ariko iyo yohereje message uhita umumenya ubwo rero kuri iyo nimero ya Boaz muraza kohereza nimero ntari buze gutangana ya Belize nubwo nabyemera yego ndabizi neza ubwo nyine wowe siko wahamagawe ntanga gusa nimero ya Boaz hano hari icyo nkoka mbwiyeho abantu basubire mu rusengero ibyiza byose bashaka barabisanga mu rusengero yego kuko ntago washaka ubukwe bwiza utari mu rusengero wabona perimi utari mu rusengero yego uzabona ariko nta kamari sakumarira era abashaka ubwiza n'icyubahiro abishakisha kudapfa na kudacogora aho rero abantu bacogoye basubire mu rusengero babatizwa batarabatizwa n'ababatizwa nabo kandi bakagwa basubire imbere y'abashumba bongere bezwe bundi bushya imana izabagirira neza nomero rero dusoza sherire kavuge nomero nomero ni 0 7 5 4 0 0 16 0 7 8 5 4 0 0 16 murakoze cyane nusi iyo nimero utangaga ni y'umuryango barababonaho cyane yego 0 7 ongera isubire umutwe 0 7 8 5 4 0 0 16 yego iyo nimero ni niya Shiriwa nje. Uriye kwangu iki? Iyo bangu ni ya Boaz. Kono ni ndabivuze. Ako nyine niyo wampamagara. Yego. Ucaka umunyuraho kambwira. Yego. Ako kana ni sawa. Nibyo byiza nyine bituma bigabanya kajagari mu rugo. Rugo rwanyu. Na za shitani zigapfa. Yego ye kera zaragiye zo basigaye nyine udusigisigi niko bajye bavuga ariko ibikomeye byarangiye yego sha rero nakunze uburyo rwanyu rugamba sindavano ntarivuze ariko abakobwa nkawe muri iki gihugu barabuze aya barahari wenda twe twagize amahirwe abantu baratumenya ariko hari n'abameze nkanjye bataramenyekana ariko umva nkubwiza ukuri n'imbere y'Imana naragushimiye kandi Imana ukiri mu isi izaguha umugisha w'urubyaro izaguha umugisha w'ubutunzi izagukomeze iguha ubwiza nk'ubwo ufite iburinde kandi izagukumva kandi uzayikorera uzayubayisha njyewe ntacyo nabonye uretse ko urugamba nyine rwo kuri YouTube nirwo nagende ndwanaho gusa karwana ndi gusenga mvuga ntari komanda mana rero warakoze kwitwara kuriya Imana amarugo umugisha anyo Boaz yego Imana guhamagaye guha impano abandi tabahaye yego kandi guha ijambo yego nubundi gagutumye muri iki gihe ngo koresha iryo jambo neza yego tuzabe nka bamwe mu bahanuzi babishakira ndamu ntabwo mbikunda yego kandi umugore wawe ndabizi ko ndi yabikwemerera oya yego ntabwo byashoboka rero kuko ku Imana gukomeze kubatwikire kandi urukundo rwayo rukomeze rube hagati muri mwe ukomeze mutungurwe n'ineza y'Imana muryamye mu mutaryamye muri gukora ubwo mwabyumvise icyo mvuze yego nabyumvise nanjye nsigaye ndi mukuru ubwo rero ndetse n'ibindi byose kuko ku Imana kube hagati muri mwe mwakoze kwitabira ubutumire bwa Radio Umucyo cyane cyane namwe kandi mwakoze kutambutsira ishimwe Satani abimenye ko Imana yakoze ibikomeye hagati mu muryango wa Boaz yego abimenye muri iri joro turabimutangarije yego hari abantu Imana igiye gutangira gutungura koko buriya iri joro twaraye ntagari ryose
Yego. Mwakoze kubana natwe nshuti bakunzi ba Radio Umucyo n'ubundi tugiye gukomeza gukurikirana gahunda za Radio Umucyo kuko nakomeje kubabwira mu kanya gato ku isaha saa sita n'igice turaza n'ubundi gukurikirana na kiganiro tumenye Bibiliya hanyuma kiraza kutugeza ku isaha saa saba hanyuma kuva ku isaha saa saba kugera ku isaha saa cyenda turatwumva indirimbo zitandukanye ku isaha saa cyenda kugera ku isaha saa kumi turabatwumva ikiganiro tugezwa n'umukozi w'Imana Kazura bagaramba hanyuma ku isaha saa kumi kugeza ku isaha saa kumi n'imwe turumva indirimbo zitandukanye ku isaha saa kumi n'imwe mugenzi wanjye Karasira Steven arabageze hano muri studio muze gukomezanya gahunda z'umunsi w'ejo mwakoze kubana natwe njye ndi Ange Daniel Nirenganya njye tuzasubira n'ubundi ku wa gatanu Imana amahoro ikomeze ibandindire kandi ukomeze munogerwe na gahunda Radio Umucyo ibagezaho.